Kuba ninde ukomangara? Ninde ukomanga? Chérie, ni wowe? Ko noneho umunaniro ufite ntubaho. Si n'umunaniro gusa. Aho wiriwe se, wiriwe neza? Nageze ntacyo. Uzi ikintu ushaka? Wari ushyira amazi muri dushe, ndumva afite ku nyaje za zindi zatanje zirenze kabisa, ndananiwe, ndapfuye mu nzu, ntabwo ngira vuba. Twagira ngo wakubise. Chérie, warangije kwisiga? Warangije kwisiga? Umva se chouchou be, none se ka kavazeline karashize, nzana kandi se nkuma se twambwiye ngo urananiwe bikomeye share kanze. Ubwo urumva aya masaro ukaviramo ako kwaretse kumfatanya n'umunaniro we. Ntose ubwo ngewe simba ngushaka. Umva. Wi. Uraza kumpasiriza rimwe kugira ngo igikorwa kigendere rimwe. Nimugoroba. Ese mugoroba urenze urugo, ariko si mu kanya se ubundi? Umunsi waretse nkaza nkakumasa nyine. Ntaribi, nta nimugoroba. Eh. Nyine urananiwe nyine nkuje. Ahubwo tegura ibya nijoro hakiri kare. Ntari bichérie. Utaza kunkura mu bitotsi rwose, mbabaye. Ntacyo, reka nze mbikore n'ubundi. Ntunganye ahangaha gatoya, ubundi nze mbikore vuba vuba. Ndabizi urananiwe nyine, nawe bitaza kugucana. Rero wabibonye ibyo naje ndira. Sha, nawe rwose wagira ngo wanakubiswe. Yabizi ko nta wambaza. Ntacyo, reka nze ngire utwo ntunganya hano mu gikoni kugira ngo nyine nawe bize kugenda neza. Undi wakoze cyane rwose kudusura cyane, ni byiza burya umushyitsi mubonye biba ari ibintu byiza cyane rwose, nagushimiye. Ariko se wa musore we, nta kintu nshaka kukubaza. Mbona buri gihe ukunda kuza kudusura ukagera mu rugo rwanjye, nkeka ko hari ubushuti ushobora kuba ufitanye n'umukobwa wanjye. Byawe nawe byaba bimeze gute? Wabimbwira nkabasha kubimenya, nkamenya uwo mushyitsi uburyo ajya ansuramo buri gihe aza mu rugo. Muzehe, uriya mukobwa wawe rero ni uko ari urungano rwanjye, dukundana nyine nk'urungano, ariko buriya nibikomeza, nitubona nyine ibintu byajya mu buryo, tuzaza tubibabwira, nta kibazo na kimwe cyaba, kuko uriya mwana ndamukunda kandi ari n'urungano rwanjye, ubona ko tunangana, imyaka yacu irangana. Ah, ndabyumva rero, ni byiza. Twe nk'abantu b'abasaza tuba dukeneye ibintu biciye mu mucyo, ibintu bigaragara neza, twese twese tukabibona. Rwose Genda ntugire rero urebe ikibazo. ibisabwa. Ntabwo nanjye nkeneye ko buri gihe uzajya uza mu rugo rwanjye nkabona uherekeranyije n'umukobwa wanjye gutyo, ntabwo mbikeneye. Oya, ntugire Birakwiye ikibazo, rwose. nibigera igihe twazabibabwira. Urabizi nta mwana uvuka ngo ahite agenda. Nibiramuka bigeze igihe byakagiye mu buryo, tuzabibabwira. Oh, sawa rero, reka nkureke, n'ubundi nari nguherekeje. Ubwo nyine ubwo Naza nyine tuzatwumva umubwire ibyawe. ko namubuze. Tuzaba twumva ibyawe, tuzabibona. Naza Reka umubwire nkureke. ko namubuze ubwo ngubwo. Kandi mwakoze cyane, Sawa sawa. ndabashimiye. Murakoze namwe rwose. Munyi, wabaye iki? Teta, wambabariye. Sha, ihangane umbwire basi. Bwira Alice yari yanakubajije, we ntacyo wamufasha. Sha, Alicia ntawe uhari, ariko wambwira icyo wabaye, kandi nawe urabizi ko ndi inshuti yawe pe. Mbabarira pe, Alice yabaye adahari, nta kintu nakubwira, ndeka. Iyo, none se basi reka nkubwire, bimbwire njyewe, wenda nanjye nagira icyo nkufasha. Tete, ntacyo, wowe ntacyo. Mwana we, basi ngaho ihangane ureke kurira, sibyo? Ya. Alicia yaraje mu kanya, twavuganaga ambwira ko agiye kuza, sibyo? Ndamutegereza. Ngaho ihangane. Tegereza, yego. Ariko mbwiye ntacyo byatwara, ni ukuri. Oya. Tete, oya, oya, byiwe rwose. Ngaho ihangane, ngaho ihangane basi, sibyo? Yego. Ihangane, nubwo wanze kumbwira, ariko ihangane we kugumya kurira. Chérie, tebuka tugende, dore ko uba uzi kuzarira mu cyumba, ntazi ibintu burimo. Oya, naje ni ukuri. Rega mangira ngo nsigaye hano hantu batunganyije. I love you, my baby. I love you, my baby. I love you, my baby. Warangije kwambara inkweto? Tebuka ahubwo nakurindiriye. Iyo mboga ari he? Ndabona ari ahangaha ameze nk'uwatombotse. I love you, my baby. I love you, my baby. Jyombo. Jyombo. Karame mabuja. Ubundi ubwo buri mu biki? Ubu mu biki? Izi nkweto wazanaguye neza? Zirahanaguye mabuja. Kandi mbona ziriho ibitaka hejuru. Kuraho vuba. Mabuja zirahanaguye. Ndabona iby'uyu mukozi ahubwo. Umva tega amatwi ibyo nkubwira. Nakujya ukuramo bino bintu hasi. Yego mabuja. Umva tega amatwi. Hari amasizi iriya myenda. Yego. Uyimese. Uri kumva? Yego mabuja. Ugende ukora para muri dushe. Uri kumva? Yego. Ese undi uri kunyumva cyangwa ntabwo unyumva? Ndakumva mabuja. Biriya byombo byoze nurangiza ugende ujye kwa Rudoviko. Yego. Ubabwire baguhe inyama nasizeyo uziteke. Inyama? Yego. Yego. Tuze dusange kandi ibintu byose wabirangije. N'ubugari mbukore? Oya bugari ndaza kuguhamagara n'icyo kuza nyine turaza nka saa 11. Ari bwo ubuteka tugiye kuza. Wumvise? Murasanga nabikaranze. Shyiramo zino nkweto nigendere. Nese ubwo gusa urukweto shyiramo neza kandi. Ureba ko utumye na telefone yanjye banteze. Winkerereza mva imbere. Gusa uri kunyambika cyangwa? Ngaho uzamuye aka kaguru nambe nkambika. Karame. Ariko se uri mu biki ko uri mu kunyereza? Iki kigoryi kiba kintesha umutwe. Umva rero ibyo nakubwiye byose uri kunyumva ubikore kandi nsange wabirangije. Nta kibazo. Ese kunsindagira akaguru. Kunsindagira akaguru. Mabuja. Ntimutinde. Mama, muri uru rugo hasigara irungu. Ubwo rero ibyo nakubwiye usiga ubikoze kandi niza nkasanga ari byende byawe wibereyemo. Urambona. Ndagerageza vuba vuba mabuja. Ko wansize se? Tebuka nagutegereje. Igendere. Ariko mana yanjye uyu mwana ko ejo nimugoroba yagiye kuvoma aba ntaramubona. Umwana wanjye aba yaraye he? Mwana nabuze ngira ikibazo cyo kuba narabuze nyina, hanyuma n'umwana wanjye nawe azaba ariko mfite impungenge zo kumwa, mfite igishyika cyo kumwana wanjye nawe yagenda kandi akabura nkuko nagenda ntare namubona. Niko waraye hehe rwose? Ko twari naraye mpangayitse cyane nkashakisha uburyo nagutuma ngo ngushakishe bikanga, n'umuhungu w'inshuti yawe nawe ejo akaba yagombye kuza kugushaka akakubura. Byagenze gute? Ntunampamagare, byagenze gute? Nyine urabona wa mukobwa w'inshuti yanjye Alice. Naraye ngiye kuvoma nyine ngira ikibazo ncayo nsanga ararwaye mutwara kwa muganga kandi n'agatelefone kanjye kakashizemo umuriro. Ntago nge ntago ndimo mbyumva na gatoya. None se niba telefone yari yashizemo umuriro uko usanzwe uzi nimero zanjye, kubera icyo utashatse abandi utira cyangwa se ugatera iyo nshuti yawe hanyuma mukaza kumpamagara hanyuma mukambwira impamvu zawe nkaza kubimenya? Nyine ni amakosa ariko nyine mbabarira. Nyine reka nkubabarire ariko ntibizongere rwose kuko jyewe bampangayitse cyane rwose kuva nabura mama wawe mpora nawe kubwo ubuzima bwawe nk'umukobwa wanjye rwose. Ibyo ntabwo ari byiza. N'amarushanwa yo gutaha nzajyamo we. Ubundi iyo bagiye mabuja ntusigara humura hano. Na bosi sinamuhereza. Mwana we ziramwira kuba bose nanjye byambwira umuntu aba yabakoreye ari ni nibi ni. Nanjye nze mpace mpasirimuke, bashaka n'imishumi nahanyihoreye. Sawa kabisa. Ndebe ubwo se urajya? Hagarara niko ngwino hano. Iyo myenda Niko sha. Ariko uzi ko umaze kumenyera neza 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 neza. Nanjye narebaga ko byambere. Ibiki se? Iyo myenda ntabwo niriye iri hariya, ntabwo nasize nkubwiye ngo uyifure. None sinasize nkubwiye ngo uyambare. Ntabwo nshaka kubera ko mbakunda nabanza. Ukunda nde? Aha naho ndumiwe. Hasi ni bosi, hejuru ni mabuja. Asha nta kibazo ugira mu mutwe. Ho hano. Ngwino hano vayo. Mbabarire. Ho hano. Mbabarire. Ngiye no guhita nyifura ubu none aha ngaha. Ni umukozi, ni satani, ni icyorezo twazanye muri uru rugo.